Ese ujya usharija battery ya telefone yawe buri joro mbere yo kuryama ariko bwacya ntubashe kumara umunsi wose uyikoresha? Ese bijya bigusaba gufunga zimwe muri application z'ingenzi kubera battery itangiye gushiramo umuriro? Niyo mpamvu ngiye kukubwira ibintu by'ingenzi wakora kugira ngo battery yawe ijye irambana umuriro. Ibuka ko uburyo bwashyizwe muri telefone bwo kuzigama umuriro bwonyine ntacyo bwagufasha. Singiye kuguha inama yo gukoresha telefone yawe gake ngirondereza umuriro, ahubwo ngiye kukwereka ibyagufasha kugira ngo battery yawe itindane umuriro. Naguteguriye rero ibi bintu 7 byagufasha kuba battery yawe yarambana umuriro mu gihe wabyubahirije. Nkuko bisanzwe, iyi ni JTY TV, ingendo Jet, nguhaye ikaze muri iki kiganiro. Muri uyu mwaka wa 2023 biragoye ko battery yarambana umuriro nibura ikageza ku masaha 28 utarayisubiza ku muriro. Ibi biterwa nuko turi kubuza mu muco wo gukoresha smartphone cyane. Kubw'amahirwe make binaragoye ko wabona telefone igezweho ya smartphone ifite battery ishobora gukora iminsi myinshi, kubera ko telefone zikorwa ubu ziba zifite tableau cyangwa se screen nini, zifite amatara amurika cyane ndetse zikanakurura internet y'inziramugozi wifi ndetse n'ikoranabuhanga rya Bluetooth. Hakaniyongeraho gukoresha internet y'igisekuru cya 3G n'icya 4, 4G ndetse n'irindi koranabuhanga ritangaje dusanga muri izi telefone zigezweho. Twaje gusanga iyi mirimo yose rero telefone zikora ariyo ntandaro yo gutuma battery zitakiramba. Ibi byatumye rero abantu bamwe bahitamo gukoresha ubundi buryo bwo kubika umuriro, nko gukoresha power banks n'ibindi, bakabyifashisha basharija telefone zabo mu gihe batari mu rugo. Ariko guhera aka kanya ibintu 7 bigiye kugufasha kuba battery ya telefone ishobora nibura kwiyongeraho 30% by'umuriro wari usanzwe ukoresha. Ikintu cya mbere rero, agabanya ingano y'urumuri. Ushobora kuba ukunda urumuri rwinshi, ariko zirikana ko ari we mwanzi wawe wa mbere mu gihe ushaka kurondereza umuriro wo muri telefone yawe. Urumuri rwinshi muri telefone yawe rutwara umuriro mwinshi kandi vuba. Niyo mpamvu telefone nyinshi zikoranwa uburyo zigabanyirizwa cyangwa zikongera urumuri ubwazo. Ibi bifasha rero telefone gukoresha urumuri rugendanye n'urwaho iri. Ibi bituma telefone ikoresha imbaraga nkeya ugereranyije n'iyiri gukoresha urumuri rwinshi. Uzabona impinduka nziza nutangira gukoresha telefone yawe irimo urumuri ruke rushoboka. Nukurikiriza ingingo rero unkweretse, igihe battery yawe yamaranaga umuriro kiziyongera. Ikintu cya kabiri ugomba kumenya, hindura igihe telefone yawe ifata ngijemo urufunguzo, bimwe byitwa automatic screen timeout. Igihe telefone yawe ifata ngijemo urufunguzo kigire gito. Wakwibaza ngo urabikora gute? Urajya muri settings, ujya handitse screen settings muri telefone yawe, kandi handitse lock timeout. Igihe usanzemo gihindure ukigire kigufi ibishoboka. Kuri telefone nyinshi zigezweho igihe kigufi usanga ari amasegonda 15, naho kubakoresha iPhone ni umunota umwe. Ikintu cya gatatu ugomba kumenya ni ugufunga service za wifi na Bluetooth mu gihe zidakenewe, ndetse tutibagiwe na location. Service za wifi na Bluetooth ni zimwe mu zitwara umuriro mwinshi cyane. Abantu benshi bahitamo gukoresha wifi mu mwanya wa 3G cyangwa se 4G. Niba wifuza ko battery yawe rero irambana umuriro, byaba byiza ukuyeho wifi mu gihe utari kuyikoresha. Ibi kandi wanabikora kuri Bluetooth mu gihe urangije kuyikoresha. Icyo wayikoreshaga ugomba kuyizimya ukayisubizaho ari uko uyikeneye. Ikindi wamenya, ntugasiga application udakoresha zifunguye muri telefone yawe. Irinde guha telefone yawe ibyo gukora byinshi. Gukoresha porogaramu zirenze imwe ni uburyo bukunze gukoreshwa cyane muri telefone, ariko kandi bitwara umuriro mwinshi kubera ko buri porogaramu ifunguye ibikoresha processor. Application zimwe na zimwe zikoresha umuriro mwinshi kuruta izindi. Urugero harimo nka Facebook yamaze kwemeza ko iyi application igira uruhare runini mu kwangiza battery za telefone zitandukanye, ndetse iracyagerageza gukemura iki kibazo.
jya ufunga application zose utari gukoresha kugira ngo ugabanye umuriro zatwaraga ndetse unorohereze processor ya telefone yawe. Yaba Android na iOS ubu zifite uburyo bugufasha kubona ingano ya buri application n'ingano y'umuriro itwara. Uburyo rero bushobora kugufasha kumenya application ziri kwangiza battery yawe ku kigero cyo hejuru, ukaba wazikuramo cyangwa se ukajya wibuka kuzifunga mu gihe utari kuzikoresha. Wikoresha vibration. Abenshi bahitamo gukoresha vibration. Nta kinyarwanda twabona cya vibration, ariko kuri telefone biri ku vibra nibyo twise vibration. Mu gihe bifuza rero kumenya niba hari ubahamagaye cyangwa boherereje ubutumwa bugufi, usanga benshi bahitamo gukoresha iyi vibration. Yega impamvu wabihitamo irumvikana, ariko menya ko bitwara umuriro mwinshi kandi vuba. Kureka gukoresha vibration rero ni byiza kuri battery ya telefone yawe. Ikindi cyagufasha kurambisha umuriro muri telefone, funga amenyesha ritari ngombwa cyangwa se notifications. Mu gihe application ibonye ikintu kidasanzwe ikoherereza notification, bigatuma taburo cyangwa se screen ya telefone yawe yaka. Ushobora kudashobora gufunga ubutumwa bugufi cyangwa se guhagarika abaguhamagara, ariko kuri application ho wabikora kandi bizafasha battery yawe kuramba. Jya ubyibuka, ni ingenzi. Ikindi wamenya rero, koresha uburyo bwakoranwe na telefone bwo kurondereza umuriro. Inganda zikora amatelefone zinateganya uburyo bwo kurondereza umuriro. Ibi wabisanga muri telefone za Android kuko iOS idafite ubu buryo. Mu gihe wemeje uburyo bwo kurondereza umuriro cyangwa se battery saving mode, ubugabanya umuriro telefone yawe yakoreshaga, kuko niyo wabyibagiweyo yishyira mu buryo iyo umuriro wageze kuri 20% yifungura. Bivuze ko wowe ushobora gutangira gukoresha ubu buryo mu gihe ubona battery ya telefone yawe hasigayemo umuriro ungana na 30%. Uko ukoresha ubu buryo burondereza umuriro niko battery yawe irushaho kuramba. Rinda battery yawe kugera kuri 0% cyangwa guhoramo 100%. Bamwe batekereza ko uburyo bwiza bwo gutuma battery igira ubuzima bwiza ari uko yuzuzamo umuriro kugera ku 100%. Ukabikora buri munsi. Ushobora kuba warumvise ko kuyuzuza bituma ikora neza, ariko ibi siko bimeze, kuko iyo yuzuye cyane bituma irenza ikigero cy'umuriro yagenewe kwakira. Ibi bishobora gutuma wibaza uko wajya ubigenza. Biba byiza ko ugomba kwinjiza umuriro muri battery yawe kugera kuri 80%, kandi ukirinda ko igabanuka ikagera munsi ya 30%. Niba bidakunda, gerageza ugeze kuri 90% ntarengwa, hanyuma wongere kuyishyira ku muriro igihe igeze kuri 20% byibura. Si byiza ko telefone yawe igera kuri 0 cyangwa ngigere ku 100%. Iki nacyo rero ni ikintu abantu badakunda kwitaho, nyamara kiri ngombwa. Wowe twabanye kuva video itangiye kugeza irangiye, reka nkubwire ngo wakoze cyane, ndetse niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, ushobora gukora subscribe kugira ngo utajya ucikanwa n'ibiganiro tugenda tukugezaho buri munsi. Bye bye.